Burya kubona ibyishimo birahenda, gusa iyo wishimye rimwe biba bihagije kugira ngo ibyo byishimo uzabihorane ubuzima bwawe bwose. Birumvikana kugira ibyishimo bishingiye ku mateka yahise, biba bisaba kuba ufite wenda amafoto wahanaguje, kuba wibuka agace ku kandi uko wiyumvaga, cyangwa ukaba bifite kuri bimwe mu byuma by'ikoranabuhanga. Byakumvikanye ku buryo bwose buhagije mu kutubikira ibikubiyemo ibyishimo byacu, ariko siko bimeze. Nzi abantu bahanaguje amafoto yabo bikarangira ashyanye n'inzu yari abitsemo. Nzi abizeye ubwonko bwabo ngo buzabibutsa ibihe byiza bagize bikarangira babuze ubwenge bwibutsa. Nzi abizeye za computer zirapfa, nzi abizeye flash zirabatenguha. Abatengushywe n'amasede yakonje ni benshi, gusa ku isonga abatenguhana za telefone nibo mpora mpoze. Niba se ari uko bimeze, ni ikibazo rusange ngo tubyakire mu muryango mugari ko nta buryo runaka dukwiye kwizera twabikamo ibyishimo byacu. Oya, nge nzi igisubizo. Nzi Tiba Film Village Limited. Tiba Film Village Limited ni kompanyi yashyiriweho gutanga umunezero uhoraho. Aba ntibatanga serivisi zo kurema umunezero gusa, ahubwo banakubikira umunezero wawe. Aba batanga serivisi zo gufata amashusho mu nama zitandukanye, bafata amashusho y'ibirori birimo ubukwe n'ibindi birori bitandukanye, hanyuma bakabibabikira kuri interinete, nuko ukabuhawa uburenganzira bwo kuzajya wihorera mu birori iteka n'iteka. Ntibakora ibi gusa, ahubwo banahuza imiryango yigenga n'abagenerwa bikorwa, bakora za publicite, printing zitandukanye, design zigezweho, gusa ku isonga batanga training zitandukanye. Aba bakorera igikondo hafi ya CGMO, ukaba wahamagara kuri 078 872 331. Tiba Film Village Limited niyo nahisemo.